Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si Il y a un peu de temps.
ahubwo sinzi ikibazo afite. Mbese uriya mutima mubi nk'uri yawe, si ko ufite umutima nk'uw'igikwasi neza neza. Reka tugenda kugura icupa rimwe tuyage, si byo? Shabuze shana ubwo nazivuye, ariko nizere kubeze ko ntabwo nzoga, kuko ndamutse nywaye inzoga umva iyaba nanazinywaga. Urumva iyaba nanazinywaga noneho nkashyiramo n'icupa na rimwe. N'ibibazo nifite aha ngaha cyangwa afatana ngorane. Nasigiye n'imbabazi mukanga ahubwo mukomeje kudukurikira. Reka bakorera inde nande. Uyu ni umugabo wawe. Tugize guhura ankubise imigeri na mushiki wanjye yaravuyana mufashe ku ngufu, ariko mwese yagize uwo ni umugabo. None se reka mbanze kubaza. Hano ni muri ribuje gutanga ikirego cyangwa nkora mu biro bishinzwe kwakira ibirego ukabushe kurega. Umuntu w'umubyeyi nawe uburanira umugabo ufata abakobwa. Surundi muzageza he kujya mukomeza muhimbira umugabo wanjye ibyaha atanagoze. Yese muri kimwe umuryango wanyu mwigize barambo ba komando. Akoreka kugaze ri. Wayobye inzira. Ntabwo nayobye inzira. Nose ahantu uri kuvugira byibura wabuhazi. Gize nawe muduhigaho n'umugabo wawe. N'umugabo wawe. Zirakusanye ngiriye. Ntabwo ibyo ntabwo ari byo. Genda se. Ibyo ntabwo ari byo. Ndi kukubaza inzira yakuzanye ntayuzi. Wagiye kugisaba saba wirirwa undega. Kongo iki? Ubwo yari ifata uhamagara musaza wanjye. Harya ngo mugiye kwigira iwabo. Ngo mujyane kuri polisi mu ndege. Urumva se ari igitangaza? Ngo uruzi ko atazabimbwira. Urumva ari igitangaza? Hakuzi ko uzi kwagira ngo uriya mwana ni Vanessa cyangwa ni Bahena. Ahubwo umva nkubwire. Ndaramuka ntamenye irengero ry'uriya mwana. Ni izina ry'Imana byose bireta bihinduka. Hasoni. Hakubugize ute? Wawe wabyaye se? Shyayi, wende ko mbona wambare muri mana mfashe ugura shonje. Unapo amapantaro waya. Ese kuba wangabuye. Ese urumva uri tayari guhangana nanjye? Urumva uri tayari guhangana nanjye? Se nta misi yurongera kubona niba ndakubaza urumva uri tayari guhangana nanjye? Ko none ugiye guhangana n'abandenza. Uriya mwana naramukatabonetse. Uriya mwana naramukatabonetse. Do. Ni Vanessa se, ni Bahena se, niki cyagushyuhishije ku buryo umva ngo atabonetse ngo baranyandike pingu. Bahena we ntiwari umweshize kandi wirirwa wirata ngo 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 Ikidahura n'imisozi ariko burya abantu aho ari bose bashobora guhura. Niko muko aka kanya upfuye uhisunuka iminsi mike yuvuye mu rugo nukubaye nukuwigize reba ukuntu reba imyambarire reba ukuntu usigaye umeze we none se mwembi muraziranye ese iki cyo ni cyahehe barekure cyeshwa ngaha cyeshwa ndaryena so yirirwa kumbaza cyangwa mfata ahangaha oya wamuretse muretse unasubire ne washinzwe tebera cyangwa ibyo ni byo ufite se nuwaretse nkajya kwihahira ubundi ni wowe yaragiye guhahira ni wowe wamuretse ari kuramujyana fata igikapu cyawe fata igikapu uyu ninde fata igikapu ase wandekuye kura
akagurukawe n'umuhungu wawe mbaza umukobwa wawe mwese musimburana umukobwa wawe nyirankwa mukuruye akubeti umwana wanje nkubwo umwana wose wabyara umwana nkanje yego kuruye kumura gusase cyangwa yanankubise kunayigiraye akubumva kuba nafataka uretse no kumukurana namukubise gufata akanyafunga ahantu umwana ubuze abakobwa bari bari kumwe uzi ndara ari kumwe nazo iki cyawa mugore w'ururuvu uyihinduriza buri mwa kanyankwa ndamukeka umwana utangiye kunuka ngo nduruvu ngo ngiwe nduruvu umwana utukanyira senge kera nabyutse bavuga ngo utambere masenge bitu nuga tukinyi gusenge sibyo ngo tukinyi gusenge ubundi se wankurura kunjyana he nabi nagusaba ubundi rero wagiye ubundi agaro batumye mbungera se kanyamu njya mukeka ariko ubundi uri ndunyeka wajyanye umwana wawe ubundi kuki wangakurera umwana wawe nyiramu umwana si ngombwa kumujyana agomba kuguma hano nanjye ndabona bofe twavuganye ageze ku mwota zo kujya kumukoraho aho mwavuganiye ntago mpazi naho mwabivuganiye ntago mpazi mbese ubwo urifashe umbetse mu bwoba ntuzongeye kumukoraho ntago ari ubwoba mubitsemo urukumva rata ntuzaga hano kaje ngiye gukoraho ngiye kumukoraho ngiye nayo tuzabona ariko niba ushaka no kumusiga musige n'imirimo yari imaze kuba myinshi hano ubonye ipunda mbese ubonye ipunda agomba kuguma hano Je suis allé à la maison. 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 Hakusa kugira kwa kuzize iki? Aye narankunda pe. Ako humura byihorera. Ndeba nkundi kwicaza uruhande rumwe ku kibuno kubereje ubundi kunyanzanya nkurubana nkubita. Nagukubita. Kubera inkono. Sha yagukubise buriye. Yagukubise buriye rwose. Humura ntabwo azongera. Ngenda njya ngo nkumare impungenge. Aha ngaha ni wawe nashaka niyumva ashaka kukubuza amahoro. Sibyo? Azahava agenda urusigaremo. Seka bambwira ngo naje hano ngo kubafasha imirimo ngo nakindi. Je suis un animal. Je suis un animal. Je suis un animal. Je suis un animal.
Je vais vous montrer comment vous allez faire. Vous allez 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 vous montrer comment vous allez faire